barankubitaga cyane bankubise inkoni zo mu birenge bakutaga mu birenge nabe ni hano mu mavi banshinje uko ari bane bagiye muri Rwanda mu bihe binyuranye bamwe bafite ibyangombwa binjiranye abandi baranyuze ibusamo ku myaka 38 34 24 na 23 bose b'igitsina gabo hari wari umushumba w'inka umushoferi ndetse harimo na babiri bari bagiye bifuza kuhakorera ubucuruzi bafatwa batangiye gushakisha inzu zo gukodesha ifatwa ryabo bose ngo ryabaye mu kwezi kwa mbere n'ukwa kabiri muri mwaka wa 2019 ku buryo inkoni no gufungirwa ahantu habi aribyo bahuriraho nyamara bari bafungiwe ahantu hatandukanye kwangishwa u Rwanda no kubahitishamo koherezwa mu nkambi z'impunzi muri Uganda ndetse no kujya mu gisirikare ni bimwe mu byo basubiraho barabanje barambaza bati tugutwarira embassy y'u Rwanda kugira ngo uganire nayo urabyemera ndabyemera ati se nitukugaruje nk'iwanyu mu Rwanda hari ikibazo wagira ni nta kibazo nagira rwose nisanzwe nkora ntaha ni nkataha iwacu mu Rwanda ati se ko dufite ikibazo y'uko u Rwanda rushobora kukwita umuhekera rukakwica ninjye nta kibazo mfitanye n'u Rwanda niba nanyica abanyice nabi wacu ntariko mva aha hantu bamicishijemo ahubwo kujya mu gisirikare cya Uganda ntabwo ati wapati ngiye ntabwo igisirikare sinyikunda none barambwiye ati none se atwakujyana mu nkambi ya hano ya Uganda ko twaguha ibyo kurya tukaguhereza n'inzu ukajya wibera muri Uganda ntabwo ati ngiye sinaba mu gihugu sinaza kuba hano muri kino gihugu ababyeyi banjye batazi ahantu namerere uko ariwe nemeza ko kuba ikibazo cyarahagurukiwe ifungwa ryawe rikavugwa ngo byabahesheje amahirwe yo kurekurwa ndetse n'ubuzima bw'abagenzi babo basizeho butameze neza hari ikinyamakuru cyinjiyemo kivuga ngo kiturutse cyari kivuga ko ari u Rwanda rwacyanditswe cyaravugaga ngo turabizi neza ko muri iyo gereza afungiyemo abanyarwanda kandi umubare w'abanyarwanda uragera kuri 40 kandi natwe twakora umubare twari dusanzwe tugenda tubarana tubivugana mu byumba tugasanga ni 40 noneho bo bamukumva uwo mubare bavuga ati ibi bintu byavuye niko guhita kuwa hari kuwa mbere ko kwa mbere ho haba inama niko guhita bakoresha inama y'igitaraganya bahita batangira kugenda basohora abantu ariko harimo nk'umuntu uri hejuru ahantu sinzi nimba bari abamuvuze igihe yaranomye bamwita kazina kwenda kibagiye ukuntu ariko uko gena ramwozaga nagendaga kumwoza wiwe yarambwiye atukumeze ni inkoni zamugashe tukuruzi nabaye ni inkoni zamugashe nageze iyo twebwe twamutwaraga turi bane batatu tukajya kumwoza umwana za kurwara ikibyimba kwitako agahora avuga ati umwana wanjye ararwaye umwana wanjye agahora ari uwo mudamu cyane tukongiye gupfa n'umwana wanjye kuko utese ngiye umwana warazira iki baza kuza aramwa ngo bazamujyana kwa muganga baramutsohora baramutwara baravuga ngo bamujyanye kwa muganga nyuma agarutse aranganiriza ati uzi ukuntu bakoze umwana wanjye ati umwana baragiye bafashe ni ukubaga nk'ubaga ihene ati nta n'ikinya ntaki ati barafashe barabaga bakuramo cya kinyama cyo kibyimba bagita nka hariya ati hasigara ikintu cy'icyobo ari kunyereka ati barangije bahonda ibintu by'akanini bamenamo barambwira ngo njye nkandisha turangije barapfuka naba ngo njye nkandisha amazi ashyushye mu nzakire kugeza ubu abanyarwanda bakaba 2000 nibo bamaze kwirukanwa muri Uganda kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.